Reka dukomereze aho twari tugeze. DJ Gaston nawe abamvanga DJ. Kumbe ahari umuntu hano kuri ukuntu katurebe. Avayo, avayo, avayo Master Kali. Reka nze ngahure na Master Nzeyingi turebe ukuntu biryoha. Mubwira ngo njye uri kumva ni Ibyahishuwe The Future, aka nagasobanuye. Wowe ubyemera ni nako keza, wowe utabyemera situbizi. Kumbe ahura na Master Nzeyingi. Katurebe filime aramusuza. Katurebe action, turebe ayikurayo utayice, akurayo utayikondo. Reka turebe abana baripanga neza. Katurebe ya ndengera abana, ndengera, ndengera mwana, ndengera lazikulayo umugeri biranga, ndengera kapakati hasi. Master Nzeyingi agwa hasi, agwa hasi biranga guhaguruka, biranga mu nda biranga. Turamamije murezo muramaye, uramaye, ndayamanitse, uramaye, ndayamanitse, uramaye. Ariko ubutaha nanjye nzagusongora, komereza, ariko nzagusongora tayari. Aragenda. Episode ya mbere irangira, ndaje dukomeze na episode 2.